Biringira amakuru ki inyandiko wanyohereje na zisomye wakoze kandi buriya natwe ntago tuba twicaye gusa hano ku mugabane w'Uburayi tugerageza kuganira nabo bene wanyu bakaraha kugira ngo turebe uburyo ba niba byashoboka yuko basubira hasi kugira ngo bemere yuko ibibazo bikemuka mu nzira nziza kuko bamaze kugera ku rwego nakwita urwego rw'ibinani kumva yuko ibintu ari bo bazabikemura kumva yuko bo batagirwa inama mbese hari urwego bamaze kugeraho ruduhangayikishije atari mwebwe muri mu Rwanda gusa ahubwo ahantu hose gusa icyo nendaga kuvuga ni uko wenda muri izi nyandiko nabonye ibishingiye ku mahame mubona yuko bitagenda neza mu mikoreshereze y'itorero ariko twebwe tubona ko itorero ryo mu Rwanda no hagati y'ibyo bita ikipe yawe harimo ikibazo gishingiye ku nzangano nabyita inzangano cyangwa se amasuzugurane kuko bo bagerageza gukoresha ibishoboka byose kugira ngo bagaragaze y'ukuri mubi mu by'ukuri ntabwo ikibazo nyamukuru mbona mu Rwanda mu itorero ryo mu Rwanda cyaba gishingiye ku mahame y'ibitagenda neza kuko ntabwo bakigaragaza neza ngo berekane yuko hari ibyo mutumvikanaho bidakorwa nk'uko byagagoye gukurakurikiza ijambo ry'Imana ahubwo hari icyo bakoze twebwe tubona yuko kibagaragaza nk'abantu bafite inzangano urugero naguha nuko mu byo bo bagerageje gukwirakwiza hano mu Burayi bagerageza kuvuga yuko mu ruzinduko wakoreye hano mu Burayi wavuze itorero nabi wabateranije n'itorero ndetse kugeza naho bavuga yuko ngo wateranije nta kiruta Imana n'impunzi z'abanyarwanda baba mu Burayi iza kera n'izavuba ibyo rero ni karaha wabivuze kandi ntabwo birashobora gusobanuka ngo tumenye icyo bivuga ku buryo mu iminsi twenda kuzagirana nabo ikiganiro ari karahabonetse ari nta kiruta Imana abonetse noneho tukababaza ibibazo bishingiye ku magambo ubwabo bivugiye kuko na nta kiruta Imana ubwo yanyibwire yuko atagishaka kuza ku murongo duteraniraho ngo kuko ibyo wamuvuze byamukomerekeje nubwo hari ibintu twebwe tureba nk'abari bari mu Burayi twakwakiriye tuzi yuko nta kibi wavuze kijyanye nabo tugasanga hari ibintu bamonta bahimba wenda ubwo bakaduhisha ibibazo nyamukuru dufitanye mufitanye ibibazo nyamukuru mwebwe mufitanye ari byo bishingiye nyine kuri ibi ngibi ugenda utwandikira ariko mu by'ukuri bene data bo ngaho bageze mu rwego rwo kubabahimba abahimbyi b'ibibazo abahimbyi b'imvugo ngo tukaba twizera yuko nibaboneka muri iyi minsi nk'uko tukaba twasabye senesi n'umukuru w'itorero kubatumiza baramutse babonetse dushaka kuganira nabo dushingiye ku mvugo zabo zo muri iki gihe kuko karahavuga yuko yavuga ibyo mupfa agaragaza ibyenda kuvuga ariko abandi nk'abanzungu iyo bajya hirya no hino gusobanura ibyo mupfa bagaragaza yuko wandaritse itorero mu Burayi mu by'ukuri ibyo bikatwereka yuko hari ikibazo kiri inyuma ya byose twe tutari gusobanukirwa yaba ari iyo mikoreshereze y'umutungo byaba ari n'ibindi byaba ari n'inzangano ariko twebwe icyo dushaka ni uko mu by'ukuri ibintu byajya ahagaragara bigasobanuka bigashyirwa ku mwanya mwiza nkange reka wenda nkubwire nkange nka ntavugiye itorero cyangwa undi muntu ku giti cyanjye ngiye nkubaraho amakosa abiri nkubaraho amakosa wakoze wandika kuri WhatsApp uvuga yuko usezeye mu buguruzi iyo nzira sinayishimye ikosa rya kabiri kuba waremeye yuko habaho itsinda risengera ukwaryo hariya imuhanga ibyo nabyo ntago nabishimye wenda wagira uburyo ubyumva cyangwa se ukazabimpaho ubusobanuro ariko izo nzira ebyiri ngewe ntago nazishimye ariko noneho ku ruhande rwa bene data ubu nsigaye mbabwira ko ni nako mbafata n'abantu b'abariganya n'abantu bahimba ibintu bagamije guteranya ikipe bita ya Byiringiro n'abandi bizera basigaye ariko icyo nkaba numva yuko kidakomeye kuko ntabwo tuzatinda kucyonera igisubizo niba bagomba kujya ahubwo mu mugayo ntabwo nakarana yemubwiye yuko atari abantu bari aho bibinani badashobora guhanwa badashobora gufatirwa ibyemezo kuko yageragezaga kunyumvisha yuko ibyemezo babifata nka conference generale ariko conference generale inyuranyije n'amahame nayo yafatirwa ibyemezo
ubwo rero ndindiriye ikiganiro tuzagirana nabo muri iyi minsi tukanabasobanurira uko niteguye kubasobanurira uko naganiriye na Karaha ku giti cye naganiriye nta kiruta Imana ku giti cye bose mfite imvugo zabo zirimo ibintu by'ibihimbano by'ibihimbano buriyo baza gusa n'abakomera ku ijambo bakavuga bati icyo dupfa na byiringiro ni ibintu bibera hano mu Rwanda ni ibintu bijyanye n'imikoreshereze y'umutungo ibyo twe ntitubizi ntitwari kubyivangamo cyane ariko iyo bagezeho berura bakavuga bati hari uburyo yavuze nabi itorero ari mu Burayi icyo ngicyo kiratwemfeta tukumva tugomba kukigiramo uruhare kubera yuko ubwo hari abo warivuzeho nabi baba ari twebwe ubwo no kuvuga yuko nabo mu byukuri ibiganiro tuzagirana nibatemera guca bugufi tuzabitangariza itoro ryose tubinyujije ku rubuga itoro rikoreraho kugira ngo ukuri gusobanuke ibintu bijye hagaragara noneho icyo kintu kigumiza gututumba gishire kuko gukomeza gutwara bibiliya tugenda tubwiriza kandi hari ibindi inyuma bidasobanutse mu byukuri ntacyo byaba byubakaho abitwa yuko bajya mu ijuru ubwo rero muri iyi minsi nitugira iyo nama ikizavamo uzakimenya kiba cyiza ubwo bazange nuko bazemera ibyaha byabo nabo bakanyura mu nzira tuzage nayo kugira ngo babyihane bitaba ibyo ngibyo amafuti yabo agashyirwa hagaragara ibintu byose bigasobanuka ariko kuri izo ngingo ebyiri gyerekana ongere mbisubiremo yuko nawe azitwayemo nabi ubwo wenda niko mbyumva si ukuvuga ko mbigushinje nuko jyewe mbitekereza ariko nanone ikipe ya ba Karaha na ba Nzungu ibyayo byo ni ibindi mu by'ukuri navuga ko ari nk'ubuyobozi bw'itorero bwabaye korompi kugira ngo ubwo bongere bagirirwe icyizere nuko nabo bemera ibyaha byabo kandi bikihanirwa mu ruhame kuko bimaze kwinfekta abantu benshi bageze ku rwego nababwiye yuko bageze ku rwego rw'abayuda aho bari baramaze gufata umwanzuro kuzavugira Yesu ku mugaragaro wese azacibwa mu sinagogi uburere bibera mu Rwanda uzanye ikibazo cya byiringiro wese ashyirwa mu mugayo mu by'ukuri ibyo ntago twakomeza kwiba ngo tubyite ubugorozi biratubangamiye kimwe nuko namwe babangamiye ariko inzira mu bikemuramo nazo turazigaya nuko mwihangane mu by'ukuri kandi ndagushimye kubw'inyandiko wanyoherereje